umuntu wa mbere nshaka kwifuriza umwaka mushya muhiye ni mama Sava. Mbona no kumushimira by the way. Yamuye gift. Ijoro rya mbere ry'ubukwe. Kitabe ntago yose yazaje akari nsubiriza. Mumbaga mu make ari mukuri. Paterne na fofo nta rukundo rwo hagati yabo. Nta rukundo ni ubushuti bukomeye. Ariko budakomeye kuryo bwavamo umwana nabonye by'ikigeri ni nk'umudutegereje wa mwana wagahongayire katagize turere kubwangira ntago namutera mabuye uko mumutera mabuye muratuma undi muntu nawe nibimubaho runaka ntazu wariwe azategeza kumukuramo kwa mutazamutera mabuye ariko mu kwishimisha mushaka ka kantu ugafasha kugira ngo bitagenda bite akahe Yesu ari umuntu wambabaje souvenir mfite kuri kizina kuko bwawe umwana yes yari sound man nakinye indirimbo ya Bruce Melody ushobora kwimukajya ngo ni nka Catalina cyakagira ngo ni harya ndirimbo y'icyitwa gutera yarifashe rwose mu isanga kinamaka inyuma Bruce Melody tuhanda umugabo ubutangiye kubyara umwana wabyara ingeso ngo nzamenya neza ko rwari rwiza cyangwa atari yakoze umugabo kwita umugore akanyagirwa ari umukaritasi birashoboka ko bashobora gukinisha scene uryamye mu buriri n'umugabo ubu ngubu bose ko numva nyuma yuko nayikinyera oya nuko narayikinyera uryamanye nande ni irungara ni irunga waryamanye na irunga Yes katubasuze kandi tubahe ikaze mwese mudukurikiye muri kano kanya twizera ko mukomeje kugubwa neza ni nabyo mba mbifuriza umunsi kundi iyo bukeye umuntu akabona araramutse ya abanyinshi nyambona mu gitondo abashima imana turakoze nyagasani kuba mbyutse kuri liste y'abazima tugomba gushima imana tubahe ikaze rero abari mu Rwanda mu bice bitandukanye by'u Rwanda abari muri za diaspora zitandukanye se muraho mumeze neza umwaka muri kusoza gute hirya no hino nabifuriza umwaka mushya muhiri tugiye kuganira uyu munsi n'umutumirwa wacu muri kubona usa neza cyane umeze neza ibyo rwose ngo buriya iyo umuntu asa neza inyuma n'imbere niko biba bimeze si ibyo akari ku mutima gasesekara ku munwa kandi ngo wiyari what we eat ibintu by'umunwa no kurya uri guhuza n'inzara mfite turi ibyo turya turakwashyiriye ku munwa nta ibintu no kuvuga ni iki turakwashyiriye Noela ndabishimye amakuru y'iminsi cha makuru ni meza ndakomeye bakabonye karagashenete karakavuye burayi kanditseho Noela yes hanyuma turishimye cyane uyu munsi kuba tugiye kuganira nawe ndetse turanezerewe kubwo uyu munsi Imana yaduhaye ngo twishime tunezerwe reka rero ng'umwanya maze usuhuza abantu badukurikiye muri kano kanya baramutse abakunzi bawe abafana bawe umvuheraho cyambere nyine nokubasuhuza umugani wawe muraho neza mbone no kwifuriza umwaka mushya muhire ndumva nandi mahirwe nzabona hafa kabisa nana wifuriza uzabere mwiza ndumva buri gihe gito cyangwa se ikiganiro kibugiro twana bugezemo yego aha mu bantu ba mbere bibanze ushobora kwifuriza umwaka mushya muri kano kanya wenda utuvuze muri rusange ariko ari abantu b'ingenzi kuri wowe arabushaka kumva nagufasha umuntu wa mbere nshaka kwifuriza umwaka mushya muhiye ni mama Sava mbona no kumushimira by the way yamuye gift y'agapira ako ngako kuri anniversaire yanjye wow n'ibindi byazanye ibindi byazanye byose nabizanye full package ubu gusa neza hejuru iyi top uyu munsi ni kubera mama Sava yo bawe so ndamwifuriza umwaka mushya muhiye abandi muri imigereka urakubitwa we harya ndarara hese n'umugabo twashakanye ariko ari ibintu bikinisha ntanyerera attention ushobora kutarara uyu munsi oya ntabwo ndamenyera ko nubatse nawe ntabwo yandenganye ntabwo yakurenganye vraiment turanamushuje cyane nawe tumwifurije umwaka mushya muhire abantu bose mufite icyo mufite mu buzima nizere ko muzasoza umwaka mushya muhire ari ukuntu muremera abantu ari ikintu ushobora gufasha umuntu mu buzima bwa buri munsi niyo cyaba gituwa niyo mwasangira kamwereka urukundo biba ari byiza so hanyuma se umukobwa wacu dukunda dufana kuva kera andi makuru y'ubuzima busanzwe ameze neza
Amakuru ameze neza. Ni amakuru meza? Yego, amakuru ni meza ndashimira Imana. Bibiri na makumyabiri na kabiri natemo intambwe zitandukanye no kuba ngereje notari ikinda bishimira Imana. Yego. Okay. Ni iyihe success wagize muri mwaka urangiye? Kimwe mu bintu wagezeho uvuga ati iki kintu cy'ikintu cyari gikomeye. Kintu nagezeho rero nango ntabwo ni ikintu nagezeho. Nishimiye ko nakirangije. Ni kuva mu cyiciro cyo kuba ingaragu nkajya mu cyiciro cyo kubona ubutse. Ko buri cyiciro cy'ubugaragu haba harimo ibintu byinshi cyane, harimo barimo ba jado benshi bagutesha umutwe n'ibindi byose. Ba jado ni bajya batesha umutwe. Ba Eric bose ba Eric. Ibonye barenzira ubushimira Imana. So njye kintu navuga ngo nagezeho mvuga ngo ni ishimishije. Tariki ya mbere arya yariye cyazere ebyiri zare ebyiri z'ukwa cumi sha abasore bagira gutya yeye tariki itazibagirana muri salo imanitsemo cyane birimo hafi tubasuka ibiganiraho mu kanya neza umbwire itandukaniro wabonye kuko ngira ngo iyo uri umukobwa niyo wubatse abakobwa benshi bafite amatsiko ninubaka bizaba bimeze gute abandi bajya baserezanya ngo sinzongera kwandika kanesha ngo ngiye kujya ngo ndara ngo ntambaye ibintu nk'ibyo ukagira ngo ibintu nk'ibyo ariko ni brage z'abantu impinduka rero zikomeye ubona ko zimaze umaze kubona nyuma y'uko utangiye umuryango utangiye ubuzima ubundi buzima n'izihe impinduka za mbere nabonye ni uko uva mu cyiciro cyo kuvuga ngo nkunge mbere barantekererezaga ko nari nkibana n'ababyeyi ntago nago nibanaga urumva navuye mu gutekererezwa njya mu kwitekerereza ubaye responsible yego oya nubwa mbere nago nari responsible ahubwo mu buryo butandukanye urumva rero nago biba byoroshye ko utangira kujya utekereza ibyo bagutekererezaga navanga inshingano zo mu bitekerezo iriyongera yego cyane ko buri kubaka umuryango nyine ni umuryango wari mugari ejo bundi uzaba ari ikibazo cyita magic ajya akunda kubaza abantu bamaze iminsi barushinze ndanamushuje cyane ngo mu ijoro ry'ubukwe ijoro rya mbere ry'ubukwe cyitabe ntabwo yose yazaje ko ari insubirizo mbwiza ukuri cyitabe nzi ko na Yvette bakoze ubukwe yazaje na kabimfuru mbwira Noela ijoro rya mbere ry'ubukwe cyagenze gute byari bimeze bite ijambo ijoro rya mbere ry'ubukwe twaratwikuruye baragutwikuruye abashyitsi batashye bose bagiye ugiye n'umufasha wawe umugabo nawe ari umufasha nibyo cyangwa umugabo ashaka kumugira umufasha byakabaye nawe umufasha kuko murafashanya kera nibwo umugore yitwaga umufasha gusa ariko ubu ni umufashanya mwese muruzanya oya ni umutware umugabo ni umutware sibona ko nuko nizere ko atangiye kwiga zarangaje zo kubaha abagabo karibu umugabo mwiza ku meza yego umutware araje yego umutware araje mbwira rero kagira inkuru ijoro rya mbere ry'ubukwe ntabwo niyo twaratwikuruye turataha turaryama nyine dutangira ubuzima bushyashya chapitre nshya yego chapitre se kuri mu maseka chapitre ashyira igita chapitre nshya rwose ni byiza okay so ngira ngo uko byagenda kose abantu bashatse barabizi abantu bafite imiryango ijoro rya mbere akenshi n'abageni babananiwe ariko niryo joro nabo nari riteye amatsiko ku bantu bagiye kurushaka ndakeka siko byagenze nawe ariko impamvu nanga kubikomozaho cyane ni ukugira ngo undi utarashaka arigire amatsiko nawe azashake yego niba ari umuhamagaro ariko da ahubwo wari umukumbuza nesi ko ugiye kubimukumbuza oya mugihe ari umuhamagaro we mugihe ari umuhamagaro oya mugihe ari umuhamagaro azagenda arebe mutiye amatsiko naho wabinyuzemo we arabizi si ubwo urumva namubwira iki cyakoze uzi kuburana ntago nagutsinda turamenyeranye hanyuma se mbwira ntago twari duherukanye ariko nagiye nkurikira n'ubukwe bwa narageze nuko utabibonye bwari bwiza nuko bwagenze neza amakuru yose ya nyuma w'ukwe na mbere yaho nabaga ndi gukurikira urabizi gatanu kuri gatanu ya masista uko byagenda kose nyine abantu benshi barishimye bamwe mu basore ariko hari abarakaye gusa ubu ndabona umusore ubu natumira
Amusore watumiye? Amusore natumiye. Nanye ndabizi ko utanumiye nubwo naje mu kubwa. Amusore nigeze ntumira. Ako tuvana abasore tunaziranye ubundi bu. Naje kuvumba. Eh ndabyibutse nyimara gusora save the date bese bancikaho. Eh? Niyo mpamvu. Ugatumira ukabona wapi ntibasubiza. Barambarutse. Bari barambarutse urumva na musore nigeze ntumiranye. Wenda ndashaka ko baraje mu bundi buryo ntazi. Haronde ariko watumira gusenye. Harundi gabari menshi buriya cyo kusura mugabo ni intwari. Mari benshi. Bari twari benshi abasore. Araba abantu bazi ari nabo nabatazwi gusuwa gutsinde nyine ni intwari gutsindura. Gutsindira mu basore benshi. Hanyuma wenda katuze kubigarukaho mu kanya wenda ari confusion yigize kubaho mu bukwe bwawe. Mbere yuko buba ari umugabo umwe na kumusore umwe rwose w'inkorokoro ukomoka mu gihugu cy'u Burundi uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika uramwibuka harya yitwa ndura mugabo paterne abantu bavuga ati mu diaspora aramujyanye karabaye ibintu birashyuha ariko nawe uradukonfuzingaga ntago byagenze gute kugira ngo twisange tubona fofo umuntu twatekereza kare bagiye kubana atari babanye niki cyabyishe iyo mbereka uwo kuri mwari no kumukubitisha inkuru subigize nka ubwawe ubura biza hantu rangurira ise numva utari kumpekuye koko cyakora nifuza ko urukundo rwangere rwa bibanga ntago nifuza ko rugera muri media cyane ko umuntu nabango twakundanaga ntago akunda social media. Social media. So yumvaga ko nabijya private. Kandi uko narabikoze shara. Ntako ntagize ko no ku munota wa nyuma mwari mucyandika ngo fofo na paterne. Kandi mwana hageze mwarabyibona ko still mukavuga paterne. Abandikaga n'abatari bahageze. Nabahageze barabyanditse. Kuko abantu banditse inkuru mbere yo kubuka buba. Ari ukujya gufata amafoto gusa ushyira mu nkuru tusoma. Ibyo rero. So urumva naba ngo intego yange nayigezeho ubwanjye. None se mbwira. Noneho we ku giti cye kwitirwa urukundo rwawe ko muri mu rukundo bimeze gutya ni igitekerezo cyaturutse hehe byamwunguye iki byamwunguye iki icyambere cyo hakozwe promotion mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko byamvanye hano binjyana Tanzania nta muvandimwe mpagira nawe nta muryango we wari uhari nawe ubwe ntiyari ahari ibyo binjyanye promoting indirimbo ye ikindi nuko nabwo namwungutse nk'inshuti by the way kuri anniversaire yanjye yampaye gift mvuna no kumushimira urumva hari ubushuti bwakomeje so ino mu bukwe yambaye hafi mu buryo bumwe cyangwa ubundi urumva niba narungutse inshuti muri we ntabwo ari ibintu navuga ngo ni bibi none se ubushuti arabantu batekeje ko bwakuze nyine ukava mu rukundo rwa nyarwo ukaba waramuteye ishoti amakuru nagiye numva avuga ngo fafonga abantu bajya bamusterereza bamubwira ngo umutipe ngo gutya na gutya ibintu byinshi ngo ngakurikiye visa ageze gute ngabivamo aradutungura ariko ibaze abantu ngende ku bitekerezo cy'abantu nkahitamo amahitamo nge ntifuza ngo nokubera bo ari byo nahora mu nzira najyama n'umuntu se ujye kugura mandazi kuko ukunda amandazi y'isukari bire kugura umugati najye n'imbere ati umugati wihore buriya nifari ni sinziza nkagera nahindura igitekerezo so nago ugende ku bitekerezo by'abantu wazahora mu nzira wazahora ugishakisha amahitamo urinda unashaka ubona kuvuga ati wakabaye wategereje wakabaye niko abantu bahora so ntago nari kugendera kuri icyo ikindi buriya umuntu ajya kwa n'umuntu abitekerejeho ntagashyira kiza ko kanya yego mu byukuri mu magambo make ari mu kuri paterne na fofo nta rukundo rwo hagati yabo nta rukundo ni ubushuti bukomeye ariko budakomeye ku buryo bwavamo umwana nabonye iby'iki gihe ngo ari aba besti oya ntabwo ari urukundo rwavamo umwana ariko sisigaye se mbona abana basigaye banaza nta n'ubushuti bukomeye burimo eh so nk'ubu nkazabyara umwana usa nawe eh ukabona rwose arasa nk'umuturanyi nta ari ibintu nyine ariko ndi kubivuga umugabanya atazabikeka akapimisha DNA ariko ni ubushuti bukomeye ni inshuti nziza nabwo mwigeze munahura n'umunsi n'umwe oya paterne ntabwo twe twahura ariko inshallah igihe twazahura ariko ntago nta gahunda ihari vuba urukundo rwanyu rwarashyushye none se ko ari igihe byanageze bakavuga ko ushobora kuba waraterewe ivi nyine nawe ibyo byose nyine none se ko kazi nari nshinzwe muri Tanzania niko kazi nari nshinzwe inshuti ya
wari uri mu kazi nindi mu kazi ariko sha urategura umvura umva reka ni nko dutegereje wa mwana wa gahongayire reka tugize turebe bisi nawe se mureba kare ku kiganiro akoranye na Sabe asobanura mita ntagira gutekereza ko bishoboka ko Aline ashobora kuba adatwite nkuko abantu babitekereza ariko se ubundi buri aramutse twite bwari ikibazo ra ngiye nta kibazo bya nere kuko urumva nago nava ngo ni muto ariko ntago akuze cyane kubyo ndabararengeranye ariko umwana ni umugisha yaza bishaka yaza atabishaka umwana buryo yaza ari umugisha so kubwangira ntago namutera amabuye kuko uko mutera amabuye muratuma undi muntu nawe ntibimubaho runaka ntazi uwo ari we azitegereza kumukuramo kugira ngo mutazamutera amabuye nkawe so ntago ngiye ntago mu blaming pe urumva kubera ko ari umukozi w'Imana kandi uzwi n'abantu benshi ariko umukozi w'Imana hanze aba akoze amabara ariko nawe urabivuga ko byaba ari amabara nshobora gutangura inbox yange nk'umukozi w'Imana nk'abashyira hanze kandi cheke ariko bikubaho na n'ubu se wamaze kubundubatse ariko mbere byajyaga bibaho bakozi w'Imana yesa usaga nk'umuntu uvuga ngo ni wa muntu wo kwizerwa ni cyari ugasanga wari ibikorwa by'ubyitewe neza ugasanga n'agabikwiriye kusonde wasambaye imibiri bundi batwabacira hitekara nese niyambara umubiri akitwara nk'uwisi kandi aba hafi y'Imana rya jambo rimucyaha yumvishe mu rusengero ribijya bari maze kinge utaryumva nkaba murusha uraryumva nawe nuko utari mu mwanya cyane nurugera bibaye ari ukuri noneho akaba ari byo byanyabyo ryaba ari ibara ryaba ari ishyano njye ntago ari ishyano kuri njye umvore wabo ushyigikiye amafuti ntago aba amafuti mu gihe aje umugisha w'umwana oya ako gako k'umwana niko kamukura niko byuze cyako niba twitse yita ari umwana ariko se urumva kubera ko da afite umugabo muryo buzwi gutya na gutya urumva niyo mpamvu abantu benshi baba babikomantinze ariko by the way tujye tuniga no kwinjira mu buzima bw'abantu cyane njye numva n'umukozi w'Imana ariko ni umuntu nawe ni umuntu birashoboka ko yavuga ati nshaka kubyara wenda ataragira uwo mugisha uvuga umugabo tubane akanya ikindi kintu ari igihe ushobora kubona uziko buriya ari ikintu abantu batajyamenya kuvuga ngo ari igihe ushobora kubona umuntu ugutera inda ariko ntubona uba se w'umwana bibaho cyane ukabona uwo muntu pe kuba se w'umwana biranze ariko gutera inda byarabishoboye urabona rero ko bihura nka bimwe bya keza aho uzavuga ejo bundi ngo gutera inda no kuba umupapa ibintu bitandukanye kandi biraneze muri iyi minsi ya kuko ushobora kubonerwa umuntu ugutera inda anytime isaha yose ubishakiye upfa kuba utabimubwiye ko ari ibyo ushaka gusa ariko kugira ngo n'umuntu uba papa w'umwana ushobora kuzenguka imidugudu 700 tudafite mu Rwanda abakobwa namwe musigaye mudusebya twumva ko abapapa abasore b'iki gihe tutagiye uzi nk'ubu umukobwa ashaka kwizirika abandi ashaka umwana ko tubyarana ntabwo wabyemera ariko ashaka kubeshya ko atanabishaka mukaryamana agatwara umwana wawe ntubimenye ntakeze ufite reka kugira inshingano utabiteguye z'umubyeyi ni ibintu bitari sawa biba bisaba gutegurira umwana tujugunya oya none kuki mwiyangaje muri iki gikorwa nta bushobozi mufite bw'inshingano rega abantu batandukanye n'inyamaswa kiriya gikorwa kigamije ibintu bibiri hari ababikora kubwo kwishimisha no gukunda ariko mu kwishimisha mushaka ka kantu gafasha kugira ngo bitagenda bite akahe lagaje ndipana ndaza kwereka abantu badutangira ibintu mu gisimenti ari n'umwana witwa Ari ukina filimu utwamamaza aba ari ku byapa byabo utwongutwo yego ubyumva gute kwifotoza ugashyira kuri social media utwite ukagaragaza inda uri nk'umustari nkawe turabitegereje nawe vuba ntabwo namenye niba tubitegereje mu gihe bitaracamo ariko buri wese agira amahitamo y'ubuzima ye buri wese agira amahitamo y'ubuzima ye hari umushobora kubihitamo akavuga ati ngiye nta kintu bitwaye hari n'uvuga ati nabikora nkitera umwaka ejo nkanyerera bikanga ibintu nk'ibyo so ariko nzareba bizaterwa n'igihe ari cyangwa ni ku Imana izabima nshobora kuzaba excited cyane nkabishyiraho cyangwa nkumva ntabwo nishimye bitewe n'impamvu bibaho cyane ubwo nabimbaye nkuvuga ni ubyakira gute iyo ubonye kuri social media umumama hari n'abakuramo bagasigarana imyenda yo kogana donc bagashyira hanze nagiye mbibona kuri iteta hari n'abandi benshi bakeza njya mbibona donc
akagaragaza nabari hana hanze cyane mu bazungu barabikora cyane baka rwose ari hana ajya no mu bantu yambaye imyenda donc isa nk'ari imbere ari hana nakabera bagira ufite kabera ukihandagazwa reka reka ariko nyine bira bintu sinzi wenda abantu baraduha comment ukuntu nabo babyumva wenda nawe tubwiye uko byumva kwifotoza kuriya bamona sinzi yego nzaba numva nanjye tuzaba tureba ariko buri wese agira igipimo cy'ubwambure ahubwo bugarukira hari umuntu uvuga ati ubwambure bwanjye wenda ni ukuba nanapfutse mu mutwe undi akavuga ati wenda kuba ijosi buri wese nyine agira aho ubwambure bwe bugarukira so ahisha aho ubwo icyo yita ubwambure kuri kigarukira ahandi ubwo yakumva atari ubwambure akahareka twigarukire kuri ya gatoya kuri ya ngingo yawe na patient ni bice abantu bakubwiye niye feedback bakubwiye bamaze sinzi ni wenda mu bukwe ntago umugenda babibona neza ariko abantu benshi cyane cyane muri industry yacu baje basi kubagiye kubona patent na fofo ku munsi w'ubukwe mbwira feedback wowe nyabantu kijya gihe abatangaye niki nimishye byagutangaje ukunda rukuntu wenda ugiye gushaka n'umuntu ugasanga wenda banamukuziho ariko abantu bari bamunziho ni bake muke cyane ni nk'abantu nka babiri muri showbiz ni nka babiri noneho paterne niwe muntu bari biteze basanga siwe so biba ngombwa ko bajya guhindura inkuru cyangwa bagahindura uko babyandikaga babandi bari bazanditse mbere bakorwa n'isoni urategura kabisa mu bukwe nyirizina noneho ni iki kintu cyagushimishije ni iki kintu wakorewe ari ukuntu mu bukwe umuntu ashaka gukorera nka geste cyangwa guha imana idasanzwe cyangwa ukabonamo ibintu bidasanzwe mu bukwe bwawe nyine ukumva bihora bikugaruka mu mutwe ni iki kintu cyakunejeje cyane kuri amusi mbere cyanejeje ni uko nabashije kubona abantu buriya kubona abantu ni ikintu gikomeye hari igihe usanga ukoreye nk'ubukwe nk'ahantu kure cyangwa hagende nyine y'ubutamuzo iyo ubonye abantu nibura bivuga ngo abantu ndabonye warabatumiye ntibabitesha agaciro ko batumiye ahubwo bakaza narinje ndavuga ni nshimiye imana ko baje nibura nyine banzirikanye ko njye mvaga nta bantu benshi mfite bo gutumira ntibaga nkajya mbara nkabona ntabwo mfite pe cyane kuri n'umusore n'umwe watumiye ntabwo ariko nta mutumwe bari baramburutse bari barakwijunditse uti shaka umuntu udutwaye umwana mwiza nk'uriya ninde amukuye mu rungano ntabwo babyoroshye okay ubwo souvenir nyine y'ubukwe bwawe ni nk'iyihe muntu yavuga urukuntu rega mu bukwe abamo udushya udukoryo yesu ari umuntu wambabaje souvenir mfite kuri uti izindi ubukwe bwawe umwana yes yari soundman nakinnye indirimbo ya Bruce Melody ushobora kwimva ukagira ngo ni nka Catalina cyangwa ukagira ngo ni harya indirimbo yitwa yitwa gutera akinyuma se aha kuva unayikeretse bisa nyine kuko nta muntu utayikeka yari ifashe rwose mu isanga kinamaka inyuma Bruce Melody si umusore dupfa iki koko ikiriye muri kwinjira kwa kundi se namwe mwicaye imbere cyarambabaje n'isa uyu muntu dupfa iki kinyuma ibaze ku isi uyimenya ko ariyo ntutekereje katapira ntutekereje katarina uhise wumva ko ari akinyuma umwana w'insesa sinandakwanga utekereje uhise wumva ko nyine ari iyo ngiyo ari akinyuma kubera icyo ari yo ukeza ahubwo mwira mwari muri kwinjira mwari mwicaye muhagaze byabimeze bitu ntabwo mbyibuka ko iryo segonda nise ntibameze nk'umuntu upfuye nagarutse ari bwivuyemo yesu mbega umudije none se mbwira mu by'ukuri ikintu cyakubabaje gato ni iki ni ikintu cyambabaje kuruta ikindi nta n'ikindi indirimbo se kuki yakubabaje aya indirimbo ntabwo ariyo misango nshuti yanjye indirimbo kumva muri background nabwo nta baturanyi ufite basenga uko ari ukuntu usanga abadije batari seriye nk'umukwe bw'umuntu ashyizemo aya ndirimbo ngo ndakwanga havuze gato nayo nese yashyizemo iriya ngo uzakunda butera nodesi numva ni indirimbo yo kuregreta no y'umuwekise n'ibiki ibintu nk'ibyo kumva mva narayiki uyu mudije turi gufite mana yanjye uzi ko habuze gato ngo ashyiremo urwa rw'imikino shyiramo fuwade hanyuma se tugaruke kuri sayidi iri positifu ikintu cyagushimishije cyane cyatumye ube egisayitedi kuri urya munsi ukavuga ati wawu umunsi wagenze neza hatirise cyakunejeje cyane kidasanzwe ni iki njyewe ubundi ntago navuga ngo
ubundi rwa munsi nago ngiye unava ngo waranshimishije nashaka ko ibintu birangira ko ngo please ni bitinda mukanya ari umuntu wenda uri businde akakora ibibi nyine numvaga nshaka ko bikorwa bikava mu nzira nyine nkabiruhuka atenda mukanya nshaka no gusara nshaka no kuza kusinda n'urugero ntananyweye ibintu nk'ibyo nyine natigeza ko bishobora kuza kumba so ndavuganira uyu munsi nimba nurangye ndashimira Imana uko hakorekeraga igikorwa navuga ati ko biri kose kivuye mu nzira ya mbona urarangiye ahubwo umuntu atayana niwe cyane kubera ko izo circulation kuva ha kwambara stress urusengero nuko ijoro ryabanje ntabwo nari naryamye narabyutse numva ndi bigikezo cy'amaraso make ariko Marene wanjye aramfasha sinagira icyo kibazo ariko mbubwo nari mfite bwa mbere mvuga ni suni kubise nko hasi fentinga mu bantu so ni bwo nari mfite ko nari maze iminsi niruka ntari hamwe nari naniwe ya yego kubaka no kumusiribateri biraryo ikiryoshye niki ari abantu njye mbona muri no minsi bireze ko he ngo ngise zashaka ngo kwibera njyenyine wenda gushaka umwana ngo kabana nawe bireze mu bajene muri iminsi ariko se urugo wakumbuze wakumbuze oya kuva umbwiye ngo ndumba kumbuze deja amaze kuningeka ko mba kujya kuri positive side oya ushobora no kuba kumbwira ni ibyo ubona mu nyine ubona kano kanya rero nge ntago nabona ijambo mbara mu rugo kuko urugo rwo mu minsi ya mbere ingo zose bakita ngo muracyari ngo mukwabuki mutatangira gukomanya amahembe yanyu ndibyo bitaratangira kubaho nka nyuma y'imyaka nk'itatu handi umugabo uba utangiye kubyara umwana wabyara ingeso ubwo nzamenya neza ko urwo rwego rwose cyangwa atari cyo ubyara umwana abyara ingeso yego atangiye no gukura niyo migani warayimeye cyangwa wabyoroshye gukura ni byiza kabisa uko byagenda kose urugo ni umugisha nubwo wenda rubamo ibikino cyose biba byiza ushaka no gupetinga urarya cyangwa ukaribwa so biraguhira cyangwa ntibiguhire sinange ibintu narabeti nza ko sinzi ngo mani zamfashe rero biri kubicungira hafi cyane hafi aho kabisa asa mwabanye mu manyagiye kinga n'ikimukundana imyaka irindwi seven years tutabizi twatwishagamo mu rwego ruteye ubwoba ariko hari umushyitsi wanjye uri kurezi wari ubizi mama sava yarabizi we yarabizi naramufunze umunwa mama sava ejo waraje turaburana ni nawe wamamagaye wasize telefone mufitanye umubano udasanzwe mama sava utajya ngo turabatinganye mama sava arate ni inshuti yanjye ahubwo reka mbigarukeho warabonye ko ameze neza nawe ameze neza turi kwitegura gukenyera vuba aha ameze neza kabisa telefone ye hamwe amafoto meza ahoraho umva ku ma post kuri Instagram biraryoshye karabanyeretse masafa ahagaze neza pe ubundi mbere yo kwenda umvuga ni wabyakiriye ute kuba nawe agiye kwitegura kugira urugo nanone ubundi hagati umubano wawe na mama Sava wavuga gute ni inshuti imeze ite kuri wowe ni inshuti nziza masafa nyine iyo agukunze abagukunze niyakwanze bakwanze kubwangira ibijyanye n'urugo rwe rwo hazaza mwifuriza kuzabona itandukaniro n'urwa mbere binyurane mwifuriza ko nibura urumva niba umuntu ari separe ntabwo ngo uwa mbere ntabwo aba yaramuhiriye uwa kabiri imana izamfashe azamuhire bizanshimisha nanjye ndabisengeye she's my friend ndabisengeye kabisa imana izabijyemo bigende neza so nuko bimeze rero ni fufu twutari duherutse nyuma y'ubukwe ubungubu yongera agarukana nakubonye usigaye yongera akina uri gutegura iki muri proje ariko niyo umuntu atangiye no kugira umuryango amaproje agenda ahinduka ku bijyanye no gukina filime urugiye gukomeza nk'ibisanzwe ugiye gutangira imishinga yawe bigiye kugenda gute nyuma y'ubundi buzima ntabwo ndamenya icyo umubiri mfitemo imishinga so nzanza menye icyo umubiri imishinga umubiri unteganyiriza icyo guhishi ubwo harimo akantu abantu bakuru baba babyumva aya ntabwo byacamo n'ibicamo nyine nzamaze ntegereze nk'imyaka ibiri nimbona biciyemo mbanze nkora umushinga w'umubiri nimbona bidaciyemo nkora umushinga wundi wa filime azakora umushinga w'umubiri ese korora kugira ngo wabyoroshye kororoka ntabwo biba byoroshye kurema undi muntu akaza mu isi ukamuha uburere n'ibitekerezo akabikuza ntabwo biba byoroshye ni akazi gakomeye
ariko ubwo byanga bikunze biracamarenga ko gahunda iri hari wenda nyuma y'imyaka ibona ko mbikwiriye ikabona ko bitazantera ikindi kibazo ari umuntu Imana ibihe ikamutera gukomeretsa imitima batabafite wona w'Imana sinzi kuba byagenze ariko nibona ko mbikwiye izabime nzayishima ariko njya mbona abantu mu buzima busanzwe bavuga ati Imana ati rwose ati ngeze amahirwe nkabyara umuhungu mbere aho ndetse ngeze nkabyara umukobwa mbere kuri wowe bimeze gute umva umwana wa mbere yakaba yari umuhungu kuri nashaka azavuka ari we kino kiganiro biramure buri umwana w'umuhungu rwose nashaka azayibona ababari ngiye nkunda abana b'abakobwa gusa Imana imaye n'umuhungu ntago nababara uko umwana wese n'umugisha ikindi kuva ntaravuga ngo guhitamo igitsina gusa Imana imaye umukobwa nabikunda kurusha ko umukobwa arakura akajya gusasira akagukorera isuku kamutuma kuvoma kubyumva aho ku muhungu shareba nk'umwe umubyeyi ugufite ubuse ntazi ngo wakaba umwasirije uguza amahirwe yagize waramurumbi gwezo wakubyaye ngo ntiyagutanze n'ubu ntureba naje kukubwira no gukoropa ari kwande kwa mama iwacu ariko we waje utashije inkwi waje utagize gute abakobwa nyine babashye ngo na baraje baragutwara araho bagugura n'inkimwe iyo nkana agira ikiro cy'ikigura bitatu magana inani ikiro cy'uko kiri kugura none se urumva gakiro ikiro amata si magana arindwi ariko urumva nk'idahenze ni gute wirerera umwana akagira imyaka 25 bakakuzanira inka imwe nese mbaze wanteka no mu isombe nibura ariko inka urayigurisha ikiro bitatu magana inani ukaguvanamo amata ukayanywa ese izi nka wowe uhari wampa wampesha nk'indusha agaciro njye oya kandi nka ari wowe uyizana inka ni njyewe uri kuvuze so njye ndi inka mu ijambo rimwe ariko mana nka za sitori za muzehe nkajya kwikana kwigaruka gusa imvura irimo iratuvangira mu kanya tubasa gusosa ikiganiro imvura agiye tuzwenda Imana nidufasha tukazabona undi bundi buryo bwo kuganira kuko mfite ibibazo byinshi cyane byo kubaza bitandukanye kuri proje zawe ndetse nuko ese umutware yakira gute kuba yanga kugaragara muri donc kuri social media wowe ntago ahantu wabihungira kuko niko kazi kawe abimanaginga gute byakira gute we are supportive nubundi anera ingabo mu bitugu aramfasha angira inama so kugeza ubu nta kintu mutwaye biri no mu mpamvu zatumye muhitamo wow ni byiza cyane ugomba kugushyigikira ari utuntu twaheze muri ino minsi abastari bafite imiryango cyane cyane abakina filime bagiye bakora utuvuroge mu rugo aramutunguye nange ndaza kubigarukaho nyuma umushinga twe nawe dufite kabisa nawe big up kuri Mico the best na madamu Freri na nuza na Vanessa Vanessa na Ivory ni benshi kandi tugakura couple tukaya tubikora koko twongeye dute ikibazo baramaze kumenya umugabo wabo bavuga ati iki kigabo kiri gucinya umuntu ushaka kwitira neza siko kumwe umuntu hari no gukuramo utira ngo ndandika gatanu hire kabiri ushobora gutira umukunzi ariko sinzi ko watira umugabo akura watiye umukunzi nanditse gatatu ntira paterine ariko bera bintu nuko nyine abakinnyi ba filime n'ubundi muba muzi kujwa role mu buryo butandukanye ushobora no gushwa role nubwo nako ni role watuje ndongo dukine role mu buzima busanzwe so reka dusoze umunsi turagushimira cyane ku mwanya twabonye ukatuganiriza ku rugendo rw'uko cyane cyane ibyo twifuza no kumenya uko bwagenze gute nyuma urugo umeze ute wabituganirijeho kuri pattern nako byayimeze ngekeza ko byari byo by'ingenzi cyane twagira ngo tuganire kugira ngo naganirize abantu bagukunda sezera abasore rero nako waranabaseze sezera bari badukurikiye oya sha nangu nize mbasezera kandi baramborotse kandi sezera abakunzi banjye ndabakunda cyane umwaka mushya muhire mukomeze munshyigikire Instagram yanjye ni Jantino Noela ndabakunda munyihangane ndi kubasezerana kubera ino mvura mvuye tumereye nabi Noela wakoze cyane Imana iguhe umugisha kandi turakwifuriza ibyiza uzagire urugo ruhire ubyare ngo nakobwa nubwo hungu numvise yarimo pwenda ahungu kuko ubyaye umuhungu ubundi kera babyaraga umuhungu impundu zaravugaga cyane abyariye igihugu abyaye umusirikare ntagatemesheje ariko byarashize
byarashize rega kera ababyaraga bamugana ukabyara igihe ushusho kubyara ukabyarira nanuze na zazindi zindi ziri yo ngiye mu misozi izo zose ziraza mu ishyamba nazo ari kubora ziba ziri ku kazi ariko n'abakobwa muri ino minsi basigaye batabarira igihugu da niyo mpamvu nyine tugomba kubyara benshi wifuza ko umwana uzabyara azakina filime nawe oya nzamureka ahitemo ibyo ashaka we yego okay nicyo wabonaga abapapa abamama bakurushije nicyo ubona rwose abamama bari barakurushije yamvura ndamunicishije bukeya reka nkumye abamama gute abubatse abubatse abantu bafite ingo nicyo ubona wari waratanzwe no guhindura stati cyo nyine yego numva nibikurikira kuvuga ngo kwagura umuryango kugira inshingano kugira abantu ufite mu nshingano runaka ibyo byose tarara wenyine njya nanze kubigarukaho kandi nibyo by'ingenzi ariko abantu bajya babona abantu batagarura rabonyine kandi n'undi batubatse aba bantu kuba nanze kumuvuga ariko arahari sha umva ndakurahenge ndubatse hanyuma mbwira sibyo ari ibintu abantu bajya kubakunda kuvuga cyane sinzi iyo umuntu ngo amaze gushaka ngo arahinduka agahindura sosiyete inshuti nibyo biriya bintu ngiye inshuti zanjye numva ntabwo nyine ntiza nshuti nahindura ko ngiye ngira inshuti nkepe ntabwo ngiye ndi wa muntu ugira inshuti nyinshi nakubona ngo nzi kubana bihagije usanga ngira nk'inshuti nk'ebyiri imwe yajya muri vakanse igakomeza ariya yindi imwe isigaye nuko ngira inshuti nke cyane ku buryo n'ubundi sinabona izo mpindura biterwa n'ikintu buriya ariko biterwa n'abantu umuntu afite ariyo ufite na nk'ikigare runaka muhuzwa n'ikintu cyabangamira urugo ariko ntago ngiye ngira inshuti nyinshi buriya biterwa n'iki ntago ukunda gusabana cyane kuba unywa amaji Arabantu bavanga abantu bavanga amazina amafanta ngo nago bazi gukereya inshuti no kunguka inshuti nshyashya oya nago njye mba numva nagiye duke twize iyo babaye benshi nago menya abari feki n'abazima nyine ariko iyo mfite bake ndavuga ngo uyu muntu niyo amufite ari umwe nzamenya ko ari ubukure ko niba 50 kubakontora njye mba numva byanansaba izindi mbaraga ndi kubona bamwe mu bakobwa batangiye mvuga ko mwatangire nk'igihe kimwe cyangwa se bagutanzemo gatoya bariya kuru bari kubaka ama etage bari mbese bigutera imbere biri kuryoha muri sinema mu Rwanda wowe ikintu sinema imaze kukugezaho gikomeye ni iki kijyanye n'umutungo winjije kubera sinema uvuganire ewa iki kintu ni imodoka inzu y'ikigo cyakuye muri sinema bundi ikintu cya mbere njye yangirijeho kuruta ikindi kandi n'undi wese ndumva ariko ubundi byakagenze yego ni umuryango w'abantu uba ufite abafana inshuti wavanye muri sinema aba nibwo butunzi bwa mbere nava ngo mfite memu n'undi wese ubundi nibwo akabaze nk'ubutunzi bwa mbere audience yego yawe uri umustafa ufite abantu bagukunda biraryoha urababara nabo bakababara wakwishima ubukwe tukabutaha utanadutumiye urumva ko ufite umuryango munini cyane kandi ugukunda nta kiguzi ahubwo ari ugusapotinga wabona wabinganya nacyo kibaho hano mu isi exact icyo nicyo gikomeye ariko n'ibindi buriya uracyakomeje bizaza yego birashoboka ko bashobora gukinisha scene uryamye mu buriri n'umugabo ubu ngubu bose ko numva nyuma y'uko nayikinyera oya nuko narayikinye uryamanye nande ni irungara ni irunga waryamanye na irunga nakinye turyamanye irunga we ari se twakoze azagusenyera pe itari ni iyi filime yihe yitwa Mana yanjye ntabwo yitwa nagira asohoka nagira asohoka niyayindi afite umusatsi se oya haba afite uruhara agifite n'imvi ataraba umusore ariko nabwo ari video nabonye ni foto irunga ndamureba se ni we si we oya iyo ngiyo ni muyinda ari gukina iri no gucaho kuri televiziyo kano kanya okay afite umusatsi ya nibyo ese ubundi umaze gukina filime zimwe utangiye kujya uzibagirwa n'eshatu enye nizo umaze gukina zonyine
iyo izina ufite muri filime nke zonyine abandi barakinnye mpangirayo ariko abantu bahise banakumenya by the ukiza muri sinema impamvu bakumenyayo ntabwo tuyigarukaho urayizi cyane twayiganiriyeho kuva kera wagize amahirwe yo kuba tuba star ku Shining abantu barakumenya sinzi ntabwo byakubere bw'imbogamizi kuba ari ukuntu ntabwo imbogamizi of course zabura kuko burangiye ndi umuntu ukunda ibiraha cyane ukunda ibiraha ubona waciye indobo y'ibiraha ntabwo nayihagarika ubundi mbere nashobora guta indobo y'ibiraha agacagaho agarara umwe mwateka indobo ngo ngapfundura nkarya nk'iby'igihumbi urumva ibiraha by'igihumbi ariko ubu ngubu nyenda bireba ibiraha by'igihumbi se ubwo wari ukabimara reka kimwe kiba kigura senkani aha biba bya senkani ntubyabaga biryoshye kuri ubu sinabigura ibintu birambabaza si cyago bigura ku muhima sha abantu bibura ni muri alimentation alimentation rero iki kibi cyabyo bakora bya biraha bakoresha nyine bagize VIP bagakoresha kinigi kandi bakina igi mu biraha ntagiryo haryo habya biraha by'amafuti imwe bisaya binjira mu tuvuta tukajya mu imbere ndabangamiye actually reka tunabikomozeho ibindi biryo ukunda ubundi wasohokanye Noela ni wamugurira ibihe biryo ubundi nge nkunda ntabwo mpamvu nkunda bino biryo ahubwo nge nkunda igikoni cy'abashinwa nicyo gikoni nkunda kutana kinkandagizamo nge nuko ntari umushinwa ya nibyo byo biryohera nkunda nyine ibiryo by'abashinwa cyane naho mu rugo rusanzwe byo nkunda umuceri umuceri nshobora kurya kuva kitari icyambere kugeza ku nyuma y'ukwezi ampaye nkaye nipfa nta kibazo ubundi meruka sinzi bwa mbere dukorana ikiganiro 2017 ashanitse tumaze gukura 2017 ndabyibuka duhuriye muri restaurant y'abadage yego ndayibitse nabwo rero wambwiye ko ukunda ku izina ubwo y'abadage ubwo warahinduye nkundi bashinwa nge ushimwe baramfasha cyane barumva batetse ibiryo biniryohera ni ryari watekeye umugabo akavuga ati wawe kuba rwose narahe uyu munsi saa sita wasize anezerewe kabisa ariko urumva bikiri bishya bakibuka no kubivuga ubungubu nyuma y'imyaka itanu ushobora kuzajya ambwira ngo rusa tanana rye byose bishoboka hamwe n'imana rye ivuga ati wenda bigomba kugenda uko kugira ngo ubere isomo undi muntu cyangwa se kugira ngo bigende uko ndibaho nta wiha yego ubwo batetse iki uyu munsi sha uranzi musa ntabwo wancika oya yankubita yarambujije biri mu buzima bwe bwite akunda privacy cyane yego ariko ni byiza biramufasha kuri we Noela wenda mbere ko dusoza urambwira nari nakikubajijeho mu kanya gashize ntabwo twiteze ryari kubona sinema proje yawe donc wateguye ukaba producer wayo ku byo tuvuga ati ni filime ya Noela anytime tuzaza tumushyigikira gutya kuri platform yiwe uri kubitekereza cyangwa ibyo bintu ndo nuko nabivuze mbica kure navuga ngo bitewe na statene mfite ubwashize uyu mwaka urangiye gutandukanye niyo mfite uyu mwaka tuvuga ngo inshingano ziyongereyemo rero ubungubu mba nkiri kurwana no kuzimenyera ubwo rero nimara kubona umurongo wazo uko mbitwara uko nitwara muri ubwo buzima bushya natangiye maze kubona ko maze kubamo stable nyine maze kumva ko mbese urugo wamaze kubinjiramo neza nta kibazo nibwo nzamenya imishinga ngiye gukurikiza hizaza bazabibona baracyahari ndahari bakomeze kunkunda gusa bakomeze aha tuzagushyigikira rwose kuko kuba baragutwaye ntago tugifite rwose iyo kamera uvuga ngo nishyira tuzakuburokora rwose nta kibazo tugomba kugushyigikira by the way muri sinema nyarwanda ukuntu mbere kijya gihe mugitangira byaga bitaramira neza n'iki gusigaye mbona benshi bateye imbere bapapa staff ibintu byararyoshye bamwe bubatse amazu meza abandi bagura amamodoka abandi bagira gute uri kubona iri gutanga icyizere cy'ubungubu ubungubu navuga ngo hari intambwe nziza kuko nka mbere wasangaga bisa nk'aho bikigoranye ariko ubungubu hari kwenda hazamo umucyo hari kuzamo umucyo uri kubona ko nko mu myaka nk'itanu iri imbere hari icyizere kirenze icyo dufite ubu ngubu kandi n'ubu ngubu ubona ko bigenda bimera neza uko tubyifuza gake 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 nirwo rugendo umukinnyi wa filime mu Rwanda ukunda cyangwa se ujya ufana ugakurikira imikinire ukavuga ati wawe
ni sawa ni nde uwo mukinnyi yitwa Riri akina muri Seburikoko yego ahubwo abantu benshi bamuzi yego sha Riri ndamukunda buriya sinza ndamukunda cyane oh wow aha nuko bimeze reka dusoze ikiganiro tunashimira ino mvura rwose yatwubashyemo yatwubashyemo yatumye tuticisha abantu irungu cyane kuko twari tugiye hakiri kare ariko byibuze tumenye mwabiri tuganiriyemo mbwira rero dusoza ikiganiro sibyo ni iki kintu cya mbere wishimira ku mugabo wawe ku mugabo wanjye nirisa ariko kanze mpitemo kimwe uretse nkavuga nka bitatu bazi yego kuvuga bitatu nta kibazo rwose uretse nkavuga cumi na bine bazi oya ibyinjye iby'ibanze ariko ushobora mukunda cyane ukambwira ikintu cya mbere impamvu igihumbi ku mugani wa rimwe icya mbere mukundira yaranyizeye ibyo ndabimushimira nkubwe n'ikimenyemenye urebye mesaje za nyuma twandikiranye njye nawe kanze ndebe hari igihe aha nizere ko nta zirimo zisenye uretse gato sudazikura ko za mesaje mugabo rwose ukuntu amukunze namwishimiye ngo sinzi niba ngo yego kabu yahageze ngo nsange kuri hotel taking ibiki n'ibiki ngo ndagutegereje hari undi mugabo avuga ati turajyana karabaye ati turajyana ngiye kureba ahantu ugiye kuri hotel ako ni akantu gato navuga ngo gato ariko ngo wayi mu rugero nkawe rwanjye nawe so kuba anyizera cyangwa se yaranyizeye akampitamo ndabimwubahira amen kuko icyo kintu cyarabagoye mwebwe none nkawe umu ex wanjye wowe ntabwo wangira icyo cyizere none se maye ko yes hari ikintu gishobora uno birashobora gusenya byamuturutseho ari njye wakoze ikosa birashoboka cyane n'ubundi nshobora gutaha nasenye biba bishoboka ko ndi umuntu nyine umuntu akora amakosa ikindi ari igihe ukora ikosa rito umuntu aryakiye kimwe n'uko ari igihe ukora irinini akaryakiye ni nk'ishyira gukorera ku buryo bavuga ati ndasenye pe iranze kunkubita ni inyungu yakoze umugabo ukubita umugore akanyagirwa pe ari umukaritasi shaka karitasi ndajya nkunda kwagura amakayi niyo mpamvu aha we na jori ibintu mutangiye ese njye mfashe ndi kubyina oya ariko jori se ntabwo uzikunda avuze ngo niba ari inyana z'iki eh zinuze nangize ngo nanjye mfashe ndimo ndabyina nkawe ese wabishobora oya ariko kinyarwanda bwo wabishobora gusha yaya gutega amaboko kuyatega ndimo gusaba ibiryo nabishobora ariko ntuyatege uri kubyina oya banyuma n'imineke bamugana babandi ngo n'ibishishwa sinayibona nshya twifurije ko uzubaka rugakomera kandi nabyo gusenya byo natubaye no kuba tukavuza ku kajambo sina keza ku mwana none ku muntu ugitangira urugo nk'ubu ngubu ntabwo aba ari ngombwa ntabwo aba ari sawa aha turashoje rero ikiganiro reka tugushimire cyane dushimire abantu badukurikiye dushimire abakunzi ba sinema muri rusange abakunzi ba fofo by'umwihariko abakunzi ba GJS Media turabashuje kandi tubabwira mukomeze mukande subscribe muri benshi subiramo twumve GJS ntabwo nabishobora ni kuvuga subscribe nyine dukomeze tugwize umuryango mugari wacu cyangwa se abadukurikira kuko n'umwaka ugiye kuzaho ni ukubategurira ibiganiro byiza kandi byinshi n'abasitari mukunda rero ndabararekera kujya mubana natwe hari ijado tuyishime twaganiraga na Noela turashimira Eric kuri kamera heri wakoze umwaka mushya muhire kuri mwese basezere umwana bifuza umwaka mushya muhire arakwica uratahe ndabakunda cyane